Muraho neza, mbahaye ikaze kandi nizere ko mumeze neza aho muri hose. Nanjye meze neza rero, uyu munsi tugiye gukora decoration. Nk'uko mubizi, mwagiye mubinsaba kenshi, ahantu ngiye kudekora, njye mbereka ukuntu nadekoye kugira ngo bamwe muri mwebwe mubashe kuba mwabyikorera. Mbere yuko dutangira rero, reka mbanze mbashimire. Ndashimira mwebwe muri kureba iyi video mwese, umuntu wese waba wafashe umwanya we akavuga ati reka ndebe iyi video, reka nkandeho ndebe iyi video, ndabashimira cyane. Ndashimira abantu bakoze subscribe, ndashimira namwe mutarayikora kuko ndabizi yuko nyuma y'iyi video muri buze kuyikora. Hanyuma rero ndashimira n'abakiriya banjye muri rusange muri decoration. Iyi ngiyi ni video yanyu namwe, ndabizi yuko hari mwebwe, bamwe muri mwebwe babifuza kuba babyikorera kugira ngo mutange amafaranga ngo nze mbibakorere, bakaba mwakwifuza kuba mwabyikorera. Reka rero turebe ukuntu wakwikorera decoration yawe bitaguhenze kandi bitakugoye. Twagiye. Uko mubibona rero tugiye gutangirira mu guhaga igipirizo, ariko nk'uko mubizi ntago ariko buri muntu afite umwuka wo kuba wahaga ibipirizo ijana cyangwa ijana mirongo itanu, cyangwa se ntago ariko buri muntu wese afite ubushobozi bwo kugura pompe yo guhaga ibipirizo. Niyo mpamvu nabakoreye iriya pompe yo mu gacupa ka plastike. Ushaka kumenya uburyo iriya pompe ikorwa, munsi muri description hariho video yerekana ukuntu ushobora kwikorera iriya pompe bitakugoye, ntiwirirwe uza gukoresha umunwa wawe uhaga ibipirizo, cyangwa se nguze gukoresha wenda se balloon pump, kandi irahenze cyane kandi ari ikintu ugiye gukora mu munsi umwe. Ikintu kigiye gukurikiraho rero ni uguhaga ibipirizo byose, muze kureba munsi, hari video y'ukuntu ukora iriya balloon pump, hari link y'ukuntu ushobora gukora nyine iriya balloon pump, ukaza kwihagira ibipirizo byawe bitakugoye. Hanyuma ikintu kigiye gukurikiraho, tugiye gukora utuntu two kuzirika ku bipirizo. Impamvu tugiye kubikora nuko ubusanzwe turashaka gukora ibipirizo bimeze nk'aho biri kuguruka, ariko nk'uko mubizi ntabwo ari ko ibipirizo byose biguruka. Kugira ngo ibipirizo biguruka nuko haba harimo helium. Helium murayizi, iri abashyira mu bipirizo kugira ngo bize kuguruka. Rero kubera ko nta helium dufite, tugiye gukora uburyo ibipirizo byacu bisa nk'aho byagurutse ariko bitagurutse. Muraza kubona ukuntu turi buze kubyomeka bikaba bimeze nk'aho biri kuguruka mu kirere kandi bitagurutse. Nk'uko mubibona yo ndimo ndakata turiya tugozi, ni ugukata twinshi tungana n'ibipirizo uko bingana. Hanyuma nkafata ako kagozi. Nk'uko mubibona mbere yo kuzirika igipirizo nkagacengezamo kugira ngo kaze kuba karimo neza, gafatanye n'igipirizo neza. Uvuga ngo utugozi ndadukora mbere yo gupompa buri gipirizo, nkabanza nkakora utugozi twose dukenewe, ubundi nkatwinjizamo uko ngiye kuzirika igipirizo, nkinjizamo kariya kagozi kugira ngo muri kubibona. Icyo ni igipirizo cya mbere. Nk'uko mubibona uramutse harimo helium cyaba kimeze nk'ikiguruka. Ibipirizo byose rero twari twamaze kubihaga, ngibyo ni ibipirizo byinshi. Ikigiye gukurikiraho ni ukuba twabyomeka aho tugomba kubyomeka. Ushobora guhitamo uburyo ubwo ari bwo bwose wifuza bwo kubyomekamo. Nyine ikintu kijyanye no kudekora nta formule ibaho, nta buryo bubaho buhoraho, ni ukuvuga ngo wowe ubwawe ni wowe uhitamo uburyo bwawe ukoresha bwo kugira ngo udekore. Ubu ikigiye gukurikiraho nyine nta kindi ni ugukora decoration. Mwabonye ko twakoresheje za tape, ziriya tape zo iriya mwabonye ko idasa umweru, ni ukugira ngo itaza gufata cyane ku gikuta. Niyo nari nagerageje kugira ngo itaza gufata cyane ku gikuta ibe wenda yagira icyo yangiza, ariko mu by'ukuri naje gusanga ntago ifata neza, byabaye ngombwa kunkoresha indi y'umweru. Ubwo kuyomora ni ukwitonda. Hanyuma rero ntabwo rwose nibagiwe yuko iyi ariyo video ya mbere yo muri 2021. Ndagira ngo mbifurize umwaka mushya muhire, nizere ko aho muri hose mwatangiye neza. Uyu ni umwaka mwiza cyane, Imana ibidufashemo tubere rwose umwaka mwiza cyane urute wa 2022.
Ndawubifurije mwiza rero, mbifurijemo imigisha myinshi, mbifurijemo kuba mwagera ku nzozi zanyu ndetse n'ibindi byiza byose mwaba mwifuza. Happy New Year! Ok, reka dukomeze noneho, ngira ngo ibindi si ngombwa ko mbisobanura, ni decoration muri rusange. Hanyuma nk'uko mubibona rero, ikigiye gukurikiraho ni ukomeka ibipirizo hejuru. Biriya nibyo nababwiraga ukuntu ngiye kubikora, bikamera nk'aho byagurutse kandi bitagurutse, bikamera nk'aho harimo helium kandi nta helium twakoresheje. Ngira ngo ubirebye wenda utitegereje neza ngo urebe yuko bifashe kuri bifatishije n'iriya tape, ushobora kugira ngo ni ibipirizo byagurutse wenda se nyine biri hejuru mu kirere. Ikigiye gukurikiraho nta kindi nyine ni ugukomeza nkabyomekaho hariya hejuru, ngira ngo murabibona ko nibwo biri kuryoshya decoration neza. Hanyuma rero ikigiye gukurikiraho, tugiye kumanika inyuguti zacu. Aka ngaka ni agapake kaziriya nyuguti zanditseho, zanditseho Happy Birthday. Ubwo ngubwo ni nk'uko wagura n'ubundi buri nyuguti ukwayo, ariko njye nahisemo kugura agapake icyarimwe. Utungutu rero ukuntu baduhaga, ntago baduhaga nk'ibipirizo, baduhagisha umuheha. Ushobora gukoresha umuheha uwo ari wo wose, ariko iyo ukagura tuzana n'umuheha watwo. Ni nawo ubikora neza, kuko bisaba ko ari umuheha uba uhagaze neza udapfa kuvunika. Ikintu ukora ni uko urabona hariya harimo akantu k'umutuku, urakegura ubundi ugacengezamo umuheha ukacengeramo neza. Ni ukuvuga ngo umuheha ucengera ahantu hari kole, noneho wamara guhaga neza ugakuramo wa muheha, noneho ugahita hahandi n'ubundi hari hafatanye hahita hongera hagafatana, kikaba kirahazwe, bikaba birarangiye. Nzashyiraho videwo y'ukuntu ushobora kugihagura ukaba wagikoresha bwa kabiri. Nimba mushaka ko nshyiraho mbereka videwo y'ukuntu ushobora gukoresha bino bipirizo inshuro irenze imwe nyine, ku buryo ushobora gukuramo umwuka, muze kubinyandikira muri comment, noneho nzabereka ukuntu ushobora kuba wagikoresha, kuko ndabizi abenshi muri mwebwe murabijugunya. Igikurikiyeho rero nta kindi, tugiye kumanika ibipirizo byacu cyangwa se
amaletre yacu inyuguti zacu ku murongo neza nyine ibikore rya jambo ryacu. Happy birthday. Umuntu wacu rero yarijije imyaka 28, ntago nanone twibagiwe kuyimenshoninga muri decoration. Dukunda gushyiramo imyaka nimba wuje imyaka bitewe ariko n'amahitamo y'umu client cyangwa se n'amahitamo y'uwo ari we wese washatse ko bamukora decoration. Rero yarijije imyaka 28, ngiriya nayo nk'uko muyibona twayometseho yongera muri decoration isa neza cyane. Ikigiye gukurikiraho rero ni uko tugiye gushyiramo amatara. Iya process ntabwo njya nirirwa nyishyiramo, kuko nyishyiramo yose ngo turebe ukuntu wagiye ucengezamo amatara, kubera yuko amatara uyashyira aho ushaka, ni amahitamo yawe uburyo uyashyiramo. Kandi mba ngira ngo nkoreshe uburyo bwose video itarambirana, itaza kujyamo detaye zitari ngombwa, kandi inyuma hari izindi detaye ziri ngombwa turi buze gukenera. Mugira ngo murabibona, noneho nakuruye ameza. Ameza niyo tugiye gukoresha, ariko nk'uko mubibona umukara ntago ujyanye n'ibintu biri hariya. Niyo mpamvu ngiye gushyiraho igitambaro kijyaho gatoya kuba cyajyana n'ibintu twakoresheje hariya, kuko kijya gusa nk'ikijyana n'ariya magambo. Mu by'ukuri umukara hariya ntago nta kintu kimwe byari bijyanye. Hanyuma rero ikindi ngiye gukurikiraho, ngiye kwatsa amabuji. Nk'uko mubizi nkunda amabuji, nk'uko musanzwe mubizi nkunda buji cyane, ariko none uyu munsi ngiye kuyategura mu buryo butandukanye. Noneho ngiye gufata buji nzishyire mu mazi, zibe ziri gufloatinga mu mazi mu turahure, muraza kubibona ukuntu ndi buzatse. Ndumva kugeza ubu ngubu detaye zose twazivuzeho, habaye hari ikibazo mufite mukinyandikire muri comment, n'igitekerezo icyo ari cyo cyose mukinyandikire muri comment. Mwakoze cyane kureba iyi video, ndabashimira cyane mbikuye ku mutima. Hari hashize igihe ndabizi, ariko twese mu itangira ry'umwaka tuba busy. Ubu ngubu rero ngira ngo turi kumwe, ndakomeza mbazanira utuntu mwagiye munsaba, ndetse n'abansabye ukuntu bakora canvas, muhumure rwose ndacyabyibuka. Ikindi ntimwibagirwe kureba ya video y'ukuntu ukora iriya pump, iriya balloon pump, iriya ya gacupa ka plastike. Nimumara kureba iyi video, muze kureba hasi muri description, muze kureba ukuntu nayikoze nayo. Murakoze cyane, ndabashimira. Please mukore like, musangize n'abandi. Ndabakunda cyane.